kandi Imana yabonye ko nyine ugomba kubaho urangije ubaho waciye mu bikomeye byinshi waciye mu ntambara itoroshye wabuze abawe ariko urasigara ugomba gushimira Imana muri aka kanya k'ahantu ugeze ugomba gushimira Imana iyi saha kugihumeka umwuka w'abazima ukaburiho Imana yabanye nawe Imana yarakurokoye Imana yabanye nawe irakurinda mu bikomeye Imana yabanye nawe muri iyo ntambara Imana yabanye nawe wumvaga kutazabaho ngo bikunde wumvaga kutaziga ngo bikunde wumvaga kutazabyara ngo bikunde wumvaga kutazagira umuryango ngo byemere ariko kugeza iyi saha Imana yaguhaye umuryango kugeza iyi saha wariyubatse hari aho umaze kugera Pawulo rero yakomeje ashima Imana bitewe n'ibihe bikomeye yaranyuzemo shimwe cyane ubahumurishe ihumure wahawe n'Imana nawe Imana nimba yaraguhumurije humuriza mugenzi wawe ureke kumubwira amagambo mabi muri iki gihe harimo igihe kitoroshye igihe gikomeye ese wowe uri kumufasha iki nyemerera umube hafi yaba uwo mwegeranye yaba umuturanyi yaba uwo muhuye unyemerere umuhumurize umubwire ngo komera umuhihumure nawe wahawe n'Imana mubwire Yesu mubwire umubabaro wawe umubwire agahinda kawe ngo arakunda gufashe arakunda bane nawe arakunda kwegere aguhumurize Imana ishimwe Ururembo TV ishakiro ry'amakuru yizewe shuje mu izina rya Yesu Kristo tubifurije amahoro y'Imana kandi nkuko dusanzwe twambuka tuza tubagana tuza tubagezaho ibyifuzo byanyu cyane cyane kubigendanye n'ijambo ry'Imana n'ubuhamya hamwe n'ibiganiro byubaka imitima ya benshi kubera ko muri iki gihe abantu bakeneye ihumure kuko imitima ya benshi yarangiritse ngiye muri kuma kuri mikoro ni Theoneste ntirenganya mbifurije amahoro y'Imana Imana ibamugisha rero abatuye isi yose mu mpande y'isi tubashuhuje tujya tubura muri comment mwandika kugendeye ku byifuzo mwifuza twajya tubagezaho twagarutse tubazana umukozi w'Imana muri kano kanya arakeye ameze neza ariho amavuta y'Imana Imana ni muhumugisha reka tumusabe abasuze ababwiye n'amazina muri kano kanya Yesu nashimwe ya amazina yanjye ni Rebeka Yesu aduhana umugisha Rebeka turakwakiriye tukwifurije ikaze muri kano kanya ni iki gishyashya wabwira abakunzi bawe muri minsi igendanye no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi 1994 ihumure wahumuriza abantu bahuye n'ibyo bikomere ryabarenga iki muri kano kanya kubabwira nibakomere kandi bakomeze kwihangana Imana ibari hafi turimo turabona ufite Bibiliya imbere yawe nubwo utarasoma ariko tujya twumva ngo ijambo ry'Imana rijya ryomora ibikomere rijya ryomora ingoma zo mu mutima wowe niko byumva muri iki gihe abantu bashobora komorwa n'ijambo ry'Imana ibikomere byabo bikomoka bakagira ihumure niko bimeze ijambo ry'Imana bura hari ahantu ridukura hari naho ridushyira waba warubabaye ukumva ijambo ry'Imana rikongeyemo imbaraga ukumva muri wowe urongeye ugize ibyiringiro ko uzabaho kandi ugomba gukomera kubw'ijambo ry'Imana hari ukuntu abantu bari bakuzi wazaga mu mavuta mashya ufite imbaraga nyinshi uzuye n'umwuka mwinshi ariko turabona waje utuje uri mu mwuka muke cyane ufite ubwitonzi budasanzwe abari basanzwe bakuzi niki cyaba cyahungabanyije umutima wawe kugira ngo uze utari mu mwuka mwinshi
ijambo ry'Imana buriya riravuga ngo ikintu cyose kigira igihe cyacyo, kandi ibi bihe turimo nibyo ntabwo ari ibihe ntekereza ko umuntu yaserebura cyangwa ajyeho yishime. Ni igihe cyo gutuza, dukomeza abababaye, tubaba hafi. Numva ko ari byo bihe turimo. Tujya tubona abantu bavuga ijambo ry'Imana mu bihe byiza, abantu baserebura bishima bakavuga ijambo ry'Imana. Mu bihe byo gushyingura abantu bakavuga ijambo ry'Imana, mu bihe nk'ibyo kwibuka bakavuga ijambo ry'Imana, ugasanga ijambo ry'Imana riravugwa umunsi ku wundi. Twasomeje babo ngo mu mibabaro yanjye natakiye Uwiteka aranyumva. Iyo urebye wowe ugatekereza, ni hehe ijambo ry'Imana ryavugwa cyane? Ni mu gihe abantu baserebura ibyishimo baguwe neza, ni mu gihe abantu bababaye barira, ni mu gihe abantu tubwire ni hehe ijambo ry'Imana rikwiye gushyirwamo imbaraga abantu bakaryumva cyane? Ijambo ry'Imana rero nta gihe rigomba kureka kuvugwa. Yaba umuntu ababaye rigomba kuvugwa. Nibyo nahereyeho nkubwira ngo ijambo ry'Imana, waba wishimye hari ijambo ushobora gusoma nyine rihuye n'ibyishimo byawe rikagufasha noneho guserebura. Waba unababaye rero hari ijambo umuntu asoma bitewe n'uburyo ababayemo, bitewe n'ibikomere afite ku mutima, iryo jambo rikamuhumuriza kandi rikamwomora. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana ubwaryo riratubwira ngo abibutse Uwiteka ntitugahweme. Niyo mpamvu tugomba guhora dusenga, niyo mpamvu tugomba guhora dusoma ijambo ry'Imana. Nta gihe cyo kuvuga ngo iki gihe ni icyo kurambika Bibiliya, oya. Igihe cyose ugomba gusoma ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana riradukiza, ijambo ry'Imana ridukura mu byaha, ijambo ry'Imana riradukomeza, ijambo ry'Imana riraduhumuriza. Ngiye numva ku bwanjye ku giti cyanjye numva nta gihe umuntu yagakwiye kureka gusoma ijambo ry'Imana. Kuba dukurikiye baduteze amatwi, mbibutse ko tubanza ikiganiro kigufi cyane kugira ngo twakire ijambo ry'Imana cyangwa se message umuntu azaniye abantu baduteze amatwi. Tubanza ikiganiro kigufi cyane kugira ngo tubone kwakira ijambo ry'Imana. Muratumenyereye, Imana nibaho umugisha. Amazina yatubwiye ko witwa Rebeka. Ganiriza guteza amatwi. Ubu tuvugana ufite abana bangahe? Uri umumama, ufite umutware? Nabyo bwira abantu guteza amatwi. Murakoze. Ndi umumama w'umutware umwe n'abana 4. Ndi umukristo. Yesu aduhana umugisha cyane. Bigaragara kuntu kandi uvuga ngo murakoze ndi umumama, biragaragara ko umumama ubyishimiye kandi bikuguye neza. Kuba umumama ndabyishimiye, kandi Yesu nyine yarabyemeye ko mbawe, nta mpamvu ntabivuga nishimye, kuko nyine ndi umumama kandi ndabyishimiye, ntacyo bintwaye. Mfite abana, mfite urugo, nta kibazo. Ganiriza abaguteza amatwi. Ingo zananiye, hari abantu ingo zananiye, abagabo barabakubita, cyane cyane ko tuvuge ku gitsina gore. Abagabo barabakubita, abagabo barabakandamiza, abagabo mbese usanga ntabwo bafata neza, bigatuma bifuza gusenya izo ngo bakagenda. Ariyo mpamvu usanga gatanya zibaye nyinshi. Ni iyihe nama wagira abamama bari kwigira inama yo gusenya ingo zabo? Mbanza kugaya nyine abantu bakirwana muri iki gihe, kuko buriya umugabo arwanye agakubita umugore, cyangwa umugore nawe akaba yakwifata nabi mu rugo rwiwe, ni ibintu bigayitse. Ubu turi mu gihe cy'uko umuntu yakwiyubaka, umuntu urugo rwe nyine akarucungira umutekano. Biba bibabaje rero ko urugo rwawe aho kugira urucungira umutekano usanga ari wowe nyirabayazana wo kurusenya, usanga ari wowe nyirabayazana wo kururimbura. Ni ibintu biba bibabaje. Ndagaya abagabo bagikubita abagore, ndagaya abagore batacyubaha abagabo babo. Twagakwiye gushyira hamwe. Burya iyo umugore n'umugabo nyine bashakanye, baba babaye umuntu umwe. Icyo bagakoze ni ukugira ngo batange urugero rwiza, no ku bana bazabyara bazababoneho urugero rwiza rw'uko bubatse urugo rwabo. Abantu rero basenya, kandi rega uko utonganye n'umugabo, ikindi ntabwo ari
kuvuga ngo urahita wirukanka ngo urahita usaba divorce. Oya, ntago ibyo byagakwiriye. Ngewe uko mbyumva ku muntu w'umukristo numva ko bitagakwiye. Buri kintu cyose buriya umuntu hari igihe aca mu rugamba rutoroshye, mu rugo rwawe rukaba rutameze neza, urugo rwawe rukaba ruhoramo intambara, ariko icyo nagushishikariza ngewe nk'umukristo nakubwira ngo senga, Yesu niwe ugomba kurangiza izo ntambara ziri mu rugo rwawe, ariko ukanabishyiramo nawe uruhari. Ntabwo uzasenga gusa ngo nurangiza ugende usuzugura umugabo ngo uvuge ngo Imana izakumvira. Oya, ugomba nawe gushyiramo uruhare ugasenga, ariko nubaha n'urugo rwawe, wubaha umutware wawe. N'umugabo nuko byagakwiye kugenda. Umugabo buriya ngo Imana iba yaramugize umutwe. Umugabo aba agomba kubahwa mu rugo rwe, aba agomba kubahwa yaba mu bana, yaba mu muryango bari kumwe, ku mudamu yashatse aba agomba kubahwa, ariko nanone nyine agomba kumera akagira inshingano z'umugabo, ntateshe urugo rw'agaciro, ahubwo akarwubahisha, akarera abana neza, kubaha madamu wiwe. Numva ari byo bintu biba birashimisha. Buriya urugo wagezemo rurimo amahoro uba wumva ko nawe ubwawe iyo urugezemo uba wumva utaruvamo, ariko iyo urugo rutarimo amahoro byonyine niyo waba ugiye kubasura uba wumva utahatinda, kuko uvuga ati ejo batakubitana ingumi ibibazo bikavuka, nanjye narinda aha ngaha. Ubwo rero icyo dushaka ni amahoro, yaba mu bashakanye, ni amahoro nabifuriza, hamwe no gusenga no kwizerana n'urukundo, bizagenda neza kandi urugo ruzakomera. Imana igumugisha uti urugo rurimo amahoro. None se Rebeka we, ganeza guteza amatwi kugira ngo amahoro aze mu rugo, ari umugore ari n'umugabo, ninde muntu nyambere cyangwa se ugira uruhare runini kugira ngo urugo rugire amahoro? Buri wese agomba kubigiramo uruhare. Imana igumugisha buri muntu wese agomba kubigiramo uruhare. Urakoze cyane, Imana igumugisha. Reka tugusaba usenga Imana ukomeze n'iki Imana yashyize ku mutima wawe. Imana igumugisha. Uri data wa twese mwiza, uri Imana y'amahoro. Mana turagushimye, tugushimiye ko wabanye natwe, waturinze. Mana waduhaye uyu mwuka duhumeka, wemeye ko tuvuga biremera, turagenda biremera. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugiye kuvuga ijambo ryawe rero Mana, ndakwinginze kugira ngo nyoborwe nawe, kandi ijambo ngiye gutambutsa unyemerere Uwiteka rigere ku mitima ya buri muntu wese. Mana rigira aho rimushyira, rigira aho rimukura, rigire naho rimugeza. Mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze kugira ngo ntaba ari twebwe Uwiteka, ahubwo izina ryawe ryo rihabwe icyubahiro. Tuguhaye ikaze n'akaribu kugira ngo tuyoborwe nawe Mana, ntaba ari twe wihesha icyubahiro muri byose. Nsenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, reka turirimbane uyu muririmbyi n'uwa 60 mu gushimisha. Umutima urira uze kwa Yesu, amakuba yawe uyamubwire. Mubwire buhoro ibikuriza, we kugira ubwoba kandi wirira. Mubwire buhoro ibikuriza, we kugira ubwoba kandi wirira. Bwira Yesu byose n'inshuti yawe, ibikubabaza n'ibigutera. Arakunda afasha abashavuye, wizere ijambo rye kandi wirira. Arakunda afasha abashavuye, wizere ijambo rye kandi wirira. Abaremerewe n'ibiruhanya, babwire ko Imana yabarura.
ubahumurize utumukiza amara agahinda none wirira ubahumurize utumukiza Yesu amara agahinda yaba mu bibazo ubahumurize utumukiza Yesu amara agahinda none wirira. Amen. Umuririmbyi aravuze ngo bwira Yesu byose ni inshuti yawe, ibikubabaza ndetse n'ibikuriza, ngo arakunda afasha abashavuye, wizere ijambo rye kandi wirira. Dufite Imana igiduhumuriza mu bihe bikomeye, mu bihe bitoroshye umuntu aba atarimo, Imana ikamuhumuriza, Imana ikabana nawe, Imana ikamuguma hafi, Imana ntimwirengagize ikabona amarira ye. Ngo bwira Yesu byose ibikubabaza n'ibikuriza, ngo arakunda afasha wowe ubabaye, arakunda gufashe wowe ufite umubabaro, wowe ufite agahinda, wowe ufite igikomere, Yesu aragufasha mu mubabaro wawe. Ngo kandi wizere ijambo rye, wirira komera, hanagura amarira yawe kuko Imana iri kumwe nawe, hanagura amarira yawe kuko Imana yiteguye nawe kukuba hafi, kuko Imana yiteguye kukugirira neza, kuko Imana yiteguye kubana nawe. Imana ntizaguta nta nubwo izagusiga, Imana ikomeze ibane nawe. Ngo abaremerewe n'ibiruhanya babwire ko Imana yabaruhura, ngo kandi ubahumurize, ngo umukiza wacu Yesu amara agahinda, ngo nukuri wirira. Imana yacu imara agahinda, Imana yacu imara umubabaro, Imana yacu igikuraho ibintu byari bibabaje umuntu, Imana ikabasha kumukomeza, Imana ikabasha kumuha umunezero ntawe yari afite. Ikintu cya mbere buriya iyo ubayeho udafite umunezero bikiba ari ikibazo gikomeye cyane, kuko kutagira umunezero bijyanye nuko uba nta n'amahoro ufite. Ariko Yesu ari kuguhumuriza, ngo abaremerewe n'ibiruhanya babwire ko Imana yabaruhura. Nje kukubwira ko Imana yakuruhura, nje kukubwira ko Imana yaguhoza amarira, nje kukubwira ko Imana yakurengera nshuti yanjye. Ibihe byose urimo, umubabaro wose urimo, ariko humura Yesu ari kumwe nawe, humura Yesu muri kumwe, humura Yesu ntiyagusize, humura Yesu ntabwo yagutaye. Ngo bwira Yesu byose ni inshuti yawe, hahandi wiherereye mubwire Yesu, mubwire umubabaro wawe, umubwire agahinda kawe. Ngo arakunda gufashe, arakunda abane nawe, arakunda kwegere aguhumurize. Imana ishimwe, Imana ikugirire neza. Ibihe urimo ni ibihe wenda bitakoroheye, ni ibihe bigukomereye, ariko Yesu aravuze ngo humura, kubera ko Yesu niwe umara agahinda, Yesu niwe umara umubabaro. Imana ikugirire neza kandi Imana igusange ahantu uri hariho hose, yaba umubabaro ufite, Yesu abane nawe, Yesu aguhumurize, Yesu akuguma iruhande, Yesu akumara umubabaro, Yesu akugirire neza. Imana iduhane umugisha cyane. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirabohora, ijambo ry'Imana rirakiza, ijambo ry'Imana rifite umumaro. Hari ibintu bizashira nabo bahanura bakagenda bagatambuka, ariko Imana yacu, ijambo ry'Imana rizahoraho, ijambo ry'Imana rizahoraho. Niyo mpamvu n'umwana uvutse asanga n'ijambo nyine rikiriho, akabasha gukura, akamenya ubwenge bwo kurisoma, rikamukura mu bibi, rikamukura mu byaha, cyangwa se rikamuhumurizaho yarababaye. Ijambo ry'Imana rero rifite umumaro ukomeye cyane kuko rihoraho. Imana iduhane umugisha cyane. Tugiye gusoma Abakorinto ba mbere, turasoma ku murongo wa 3, turahera ku murongo wa 3 tugeze ku wa 4, ni imirongo 2 yonyine. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Pawulo ashimira Imana kubwo kurokorwa ibyago n'urupfu. Ngo Pawulo ashimira Imana kubwo kurokorwa ibyago ndetse n'urupfu. Pawulo nawe yari ari mu bihe bitoroshye, Pawulo nawe yari ari mu bihe bikomeye,
ariko abona avuye muri urwo rupfu, abona Imana iramurokoye. Arangije yigira inama yo kuvuga ngo nta kindi nakora usibye gushimira Imana inkuye aha hantu, usibye gushimira Imana inkuye muri uru rupfu, usibye gushimira Imana inkuye aha hantu hakomeye. Pawulo yashimaga Imana ayibwira ngo Mana ndagushimye ko unkuye muri ibi bihe bikomeye, nkaba ndiho, nkaba mvuga, nkaba ngenda. Pawulo yayumvaga kubw'ibintu Imana imukoreye, kubw'ahantu haba Imana imukuye, kubw'inkota Imana imukijije. Arangije aravuga ngo nta kindi usibye gushimira Imana yuko indinze ibyago ndetse n'urupfu. Nawe muri aka kanya ntabwo ukwiye guheranwa n'agahinda, ahubwo ukwiye gushimira Imana, ukibuka ahantu Imana yagukuye. Hari impamvu Imana yatumye usigara, hari impamvu Imana yatumye ukiriho ugihumeka, nshuti yanjye. Kandi Imana yabonye ko nyine ugomba kubaho, urangije ubaho. Waciye mu bikomeye byinshi, waciye mu ntambara itoroshye, wabuze abawe, ariko urasigara. Ugomba gushimira Imana muri aka kanya k'ahantu ugeze. Ugomba gushimira Imana iyi saha kugihumeka umwuka w'abazima ukaba uriho. Imana yabanye nawe, Imana yarakurokoye, Imana yabanye nawe irakurinda mu bikomeye. Imana yabanye nawe muri iyo ntambara, Imana yabanye nawe. Imana irangije irakurokora, ibona ko ukwiye kubaho. Ni igihe cyo gushimira Imana, ni igihe cyo kumva ko ugomba kongera kugira ibyiringiro. Uyu mwanya ndi kugukomeza nkubwira ngo komera. Ntago ari ibintu byoroshye, ariko icyamukuru nuko nawe uriho, nuko wasigaye kandi ukaba warashibutse, ukaba warabonye umuryango. Imana yaguhaye abana, Imana iguha urugo, aho wabonaga ko ubuzima burangiye, ubu ngubu uriho, urahumeka, uri mu gihugu cy'amahoro. Imana ihabwa icyubahiro. Ni ikintu twagakwiye gushimira Imana. Ntago twagakwiye guheranwa n'agahinda, ntago wagakwiriye kumva ko ugomba kwigunga. Oya, komera. Ni igihe cyo gushimira Imana ko uriho, ni igihe cyo gushimira Imana ko Imana yakurinze, ni igihe cyo gushimira Imana ko Imana yahabaye ku buzima bwawe. Imana ikugirire neza. Kandi muri ibi bihe nanjye inje hano kugira ngo ngukomeze, nkubwira ngo humura. Nubwo bimeze bityo, Yesu muri kumwe. Nubwo bimeze bityo, turi mu gihugu cy'umutekano, ntabwo bizongera kubaho ibyabaye. Humura, Imana iri kumwe nawe. Uyu mutwe w'amagambo nyine warutubwiye ukuntu Pawulo yashimiye Imana kuko yamurinze ibyago ndetse n'urupfu. Nawe pe ntago byari bikoroheye, birakomeye no kubyumva no kubitekerezaho, birakomeye kugira ngo umuntu abashe kubyakira. Ariko ni igihe cyo gushimira Imana kuriho, wabaye umugabo. Ni igihe cyo gushimira Imana kuriho, ukaba warabaye umugore. Ni igihe cyo gushimira Imana kuriho, nubwo wasigaye wowe uri incike, ariko ni igihe cyo gushimira Imana kuriho. Nubwo bimeze bityo, babonye umuryango urakwegera. Humura, ntabwo uri wenyine, nje kukubwira ngo uhumure kandi ukomere. Ku gice cya 3 haravuga ngo hashimwe Imana n'umwami wacu Yesu Kristo, na se ari we data wa twese, w'imbabazi y'Imana nyiri humure ryose, iduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo
natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose, tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Yakomeje avuga ngo hashimwe Imana Data wa twese. Yari mu gihe cyo gushima Imana, yari yibutse iminsi ikomeye yaciyemo, yari yibutse ibihe bikomeye yanyuzemo. Rangije aravuga ngo hashimwe Imana Data wa twese, Yesu Kristo waduhaye ihumure. Imana ishimwe. Nawe aho ugeze aha ngaha, hari ahantu ugeze wumvaga ko ubuzima bwawe burangiriye aho ngaho, wumvaga ko utazabaho ngo bikunde, wumvaga ko utaziga ngo bikunde, wumvaga ko utazabyara ngo bikunde, wumvaga ko utazagira umuryango ngo byemere. Ariko kugeza iyi saha Imana yaguhaye umuryango, kugeza iyi saha wariyubatse, hari aho umaze kugera. Pawulo rero yakomeje ashima Imana bitewe n'ibihe bikomeye yaranyuzemo, aravuga ngo hashimwe Data wa twese, Yesu Kristo wabanye natwe akaduha ihumure ryo kubaho. Ngo natwe yatugize ngo yadushyizeho kugira ngo tubeho, kugira ngo duhumurize abandi, tubabwira ko ari Data wa twese ibyo ngibyo wabidushoboje. Imana ihabwa icyubahiro, Imana itugirire neza. Yakomeje ashima Imana mu magambo ye. Nawe kugeza iyi saha hari ahantu uri kubona ugeze, hari ahantu uri kubona ugeze utatekerezaga ko wahagera, hari ahantu uri kubona uhagaze utatekerezaga ko waba uhahagaze. Ariko kubera Imana yarahakugejeje. Imana yabanye nawe, yaba mu bupfubyi, yaba mu bupfakazi, yaba mu kubura abana, yaba mu kubura umugabo. Ariko Imana yabanye nawe, irongera igusubizamo ibyiringiro. Warashibutse. Ijambo ry'Imana riravuga ngo haracyariho ibyiringiro cy'uko igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Turashimira Imana aya masaha ko washibutse, turashimira Imana aya masaha ko hari aho ugeze ubu ngubu, hari aho ugeze ubu ngubu wumvaga ko utaba wahagera. Komera rero, nje kukubwira ngo ukomere muri ibi bihe, nje kukubwira ngo uhumure. Ntabwo uri wenyine, ntabwo uri wenyine. Turashimira Imana. Imana yaduhaye leta nziza, iduha igihugu cyiza, igihugu kirimo amahoro, igihugu kitigisha amacakubiri, igihugu kitwereka ko tugomba kuba abantu kandi tukagira ubumuntu. Icyo gihugu Imana yarakiduhaye. Nabyo ni ibintu twagakwiye gushimira Imana bitewe na leta mbi yari iriho, yigisha abantu amacakubiri, yigisha abantu ivangura. Ariko ubu ngubu igihugu turimo akaba ari igihugu kitwubaka, igihugu kikubaka kikagusubizamo imbaraga, igihugu kikubaka kikakwereka ko kikuri inyuma, igihugu kikubaka kikakwereka ko ugomba gukomera, igihugu kitaguca intege, igihugu kikubwira ngo komeza imbere, igihugu kikubwira ngo ihangane kikakwihanganisha. Turashimira Imana cyane. Imana yakoze. Ni ukuri twibutse iminsi ya kera, wibutse ibyo bihe ukareba n'iby'ubu. Mu myaka 30 ishize hari ahantu wavuye, hari ahantu Imana yagukuye, hari n'aho Imana yagushyize. Ni ibintu byo gushimirwa rero. Ni ibintu byo gushimirwa, ni ibintu byo gukomeza wigirira icyizere. Ugomba gukomeza ukabaho
ugomba gukomeza ukizera Imana. Imana yakurokoye ikemera kubaho. Iyo Mana niyo gushimirwa, iyo Mana niyo guhanga amaso ukumva ko ugomba gukomeza kuyizera. Ni gukomeza kuyizera, ugakomeza kuyihanga amaso, kuko Imana byose kuba wabasha kumva ubohotse mu mutima wawe, kuba wabasha kumva wigiriye icyizere ukajya mu kazi ukagakora bikemera, ni ukubera Imana yabigushoboje. Ntabwo byari ibintu byoroshye guhita umuntu yabishobora gutyo, ariko Imana yarabigushoboje. Imana ishimwe rero kandi himbazwe. Nje kuguhumuriza muri ibi bihe byo kwibuka ku nshuro y'imyaka 30 twibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Nkubwira ngo komera, komera. Ibihurimo ntabwo byoroshye, ibihurimo birakomeye, ariko nje kukubwira ngo komera. Ntabwo uri wenyine, ntabwo uri wenyine. Imana rero ihabwa icyubahiro, Imana ikomeze kuba mu ruhande rwawe. Mbwira n'abantu iki ni igihe cyo kuba waba hafi mugenzi wawe, ukaba hafi umuturanyi wawe, ukamuhumuriza. Abantu bagira amagambo mabi rwose muyirinde. Hari abantu bagira amagambo mabi, hari abantu bagira amagambo mabi, ariko amagambo mabi muyirinde kandi nabashishikariza kuyareka, ko amagambo mabi nyine ni mabi, ntabwo ari meza. Wirinde gukomeretsa mugenzi wawe ubishaka kandi wabigambiriye. Ntabwo Imana izakureba neza, ntabwo Imana izakureba neza. Irinda amagambo mabi, rinda amagambo mabi. Iki ni igihe cyo kwegera, tukegera abacitse ku icumu, tukabahumuriza, tukababa hafi, tukabakomeza. Ni nako ijambo ry'Imana ritubwiye. N'ijambo ry'Imana ritubwiye ko tugomba kubakomeza, tukabahumuriza, tukababa hafi. Reka wenda twongera turisubiremo ku muntu utaryumvishe neza abashe kuryumva neza. Kuri uyu murongo wa 3 haravuga ngo hashimwe Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, ariyo na se ari data wa twese, w'imbabazi y'Imana nyiri humure ryose, iduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose, tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riravuze ngo hashimwe Imana yo data wa twese, waduhumurije. Imana yaraguhumurije kugira ngo nawe uhumurize abandi. Noneho kugira uhumurize abandi, ahubwo ujyaho ukabakomeretsa, ujyaho ukumva ko ugomba kubabwira amagambo mabi wishakiye. Ariko naje kukubwira ngo nihumure kandi rigomba kujyana n'umwami wacu Yesu Kristo. Iri jambo ry'Imana rirabitubwiye, tubahumurize, ngo iduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo
natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose, tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana. Imana ishimwe cyane, ubahumurishe ihumure wahawe n'Imana. nawe Imana nimba yaraguhumurije, humuriza mugenzi wawe, ureke kumubwira amagambo mabi. Muri iki gihe harimo igihe kitoroshye, igihe gikomeye, ese wowe uri kumufasha iki? Nyemerera umube hafi, yaba uwo mwegeranye, yaba umuturanyi, yaba uwo muhuye, unyemerere umuhumurize, umubwire ngo komera, umuhe ihumure nawe wahawe n'Imana. Imana itugirire neza cyane, Imana idutabare, kandi Imana igufashe ahantu waba uri hose. Nanjye nta kindi cyanzanye kuri iyi kamera usibye kukubwira ngo uhumure muri ibi bihe, komera, nkubwira ngo ntabwo uri wenyine, nkubwira ngo ni ukuri Imana niyo gushimirwa kubera ko yarahabaye, nkuko Pawulo yabivuze ngo hashimwe Imana. Imana yamurengeye, yararimo arashima Imana ikamurinda ibyago ndetse n'urupfu. Imana ishimwe cyane. Nawe Imana yarakurengeye, nawe Imana yarakwimanye, nawe Imana yabaye mu ruhande rwawe, Imana yarahabaye. Ndakwinginze aya masaha nkubwira ngo komera, wirira, ntabwo uri wenyine. Wirira ni ukuri, uhumure. Aho ugeze ubu ngubu ni ukubera Imana, aho ugeze ubu ngubu ni uko Imana yemeye kubaho. Waciye mu buzima bukomeye, hura n'inzara, Imana ibana nawe muri iyo nzara. Utari ufite uwo utakira, utari ufite aho ukura ibyo kurya. Muri icyo gihe cya Jenoside urumva ko yakorewe Abatutsi byari bikomeye, ntago byari byoroshye, ariko humura, Imana yabanye nawe. Komeza utere imbere. Ni ukwibuka kandi twiyubaka, dushimira Imana aho ikugejeje ubu ngubu. Ushimira Imana ahantu ikugejeje, ushimira Imana ahantu intambwe imaze kuguteza, ushimira Imana ko wize nk'abandi, ushimira Imana ukaba uri kwiga mu gihugu cyawe noneho gifite amahoro, nta vangura, gifite amahoro, ni umutekano, gifite amahoro. N'igihugu ubwacyo kirakubwira ngo komera, ntabwo uri wenyine, uhumure. Kandi tuzi neza ko ibyabaye ntabwo bizongera kubaho ukundi, ntabwo bizongera kubaho. Imana ikomeze igufashe, utere imbere, kandi ikomeze igufashe ugira aho ubasha kwigeza. Ubu ngubu wabaye umugabo, ubu ngubu hari aho Imana yagukuye, hari n'aho ikugejeje. Hashimwe Imana rero yakugiriye neza, hashimwe Imana yagukuye aho hantu hakomeye, hashimwe Imana yakurinze, hashimwe Imana yakwimanye, hashimwe Imana yagutabaye, hashimwe Imana yagukuye mu rupfu, hashimwe Imana ubu ngubu ukaba uhagaze uhumeka umwuka w'abazima. Ubu ngubu ukaba hari ahantu wigejeje mu gihe nta byiringiro na bimwe wari ufite, ariko ubu ngubu hari aho ugeze. Imana ishimwe cyane. Imana niyo gushimirwa, Imana niyo kubahwa. Ni ukuri
kandi namwe Imana ibahe umugisha, Imana ikomeze kubakomeza, Imana ikomeze kubana namwe, Imana ikomeze kubashyigikira. Iri jambo ry'Imana ritubwiye ko tugomba kubahumuriza, tukababa hafi, tukabaha ihumure, tukababwira mukomere, mwihangane, tukanabasengera. Imana iri kumwe namwe kandi Imana iracyakomeje kubana namwe. Ni ukuri Imana ntabwo izigera ibareka kandi ntabwo Imana izigera ibarekura. Imana ikomeje kubana namwe. Hano dukomeje, reka dutaruke tugere kuri uyu murongo wa 10. Dusome kuri uyu murongo wa 10 wonyine. Aravuga ngo yaturokoye urupfu. Yaturokoye urupfu rukomeye. Rutyo nanone iracyaturokora kandi twiringira yuko izakomeza kuturokora. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Imana yakurokoye urupfu rukomeye cyane, kandi ko kurebye ni ibintu bitari byoroshye, ni ibintu byari bikomeye, aho wabonaga kutava muri urwo rupfu, ariko Imana yarangije ngo ikurokora urupfu rukomeye. Wizere ko Imana ngo izakomeza kubana nawe, kandi wizere ko Imana izakomeza kukurokora. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ikomeze igufashe muri uyu mubabaro. Nakubwira ngo komera muri uyu mubabaro, nakubwira ngo ihangane muri uyu mubabaro, nakubwira ngo si igihe cyo kubabara ngo babare cyane. Nibyo ibihe urimo bikwemerera kubabara, ariko nanone no gushima Imana, ugashima Imana bitewe n'aho ugeze, ugashima Imana bitewe n'ibyo yakurinze. Ijambo ry'Imana riravuze ngo yakurokoye urupfu rukomeye. Imana yakurokoye urupfu rukomeye, Imana yabanye nawe, Imana yagiye ikurengera, irakurwanirira. Ntawo kugutabara mu by'ukuri wari ufite, ntawo kukurengera icyo gihe wari ufite, ariko Imana igira gutya ibana nawe. Imana igira gutya, ibona ko ikwiye kugutabara, ibona ko ikwiye kukurokora mu muryango wose wabonaga bawe bamaze gushira, ariko uvamo. Imana ibona ko ukwiye kubaho kugira ngo nawe ubwawe ukomezwe n'uko uriho, ukomezwe n'uko hari aho ugeze, ukomezwe n'uko hari ibyo ugezeho, ukomezwe n'uko ugihumeka umwuka w'abazima kugeza iyi saha. Imana iguhe umugisha, kandi Imana ikomeze kubana nawe muri ibi bihe. Imana iguha imbaraga. Ntabwo byoroshye, usibye gusenga, Imana igatanga imbaraga ku buzima bwawe, Imana igatanga imbaraga zo kubasha kumva ko utari wenyine. Imana ikaguha imbaraga zo kugukomeza. Nanjye nta kindi cyanzanye hano usibye kukubwira ngo ukomere kandi uhumure. Mbwira n'abantu, nongera mbisubiramo, kandi abantu bavuga amagambo mabi muyirinde, abantu bavuga amagambo akomeretsa muyirinde. Iki ni igihe cyo guhumuriza bagenzi bacu, iki ni igihe cyo guhumuriza inshuti zacu, iki ni igihe cyo kubaba hafi cyane, iki ni igihe cyo kubakomeza. Imana ibagirire neza, kandi Imana ibane namwe aho muri hose. Ndabakomeje, yaba mu bo tuziranye n'abo tutaziranye. Nimukomere, ntabwo muri mwenyine. Tugomba kwibuka ariko twiyubaka.
Imana izakomeza kubashyigikira, Imana izakomeza kubana namwe, Imana izakomeza kubaha umugisha, Imana izakomeza kubahanagura ayo marira, Imana izakomeza kubaba hafi cyane. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Nubwo bimeze bityo, ni igihe cyo gutekereza, ukigirira icyizere kuzabaho, ukigirira icyizere ko Imana ikomeje kukurinda, kubera ko niyo nyine yahabaye, niyo yakugiriye neza, niyo yagukuye muri ibyo bihe bikomeye bitari byoroshye. Ukigirira icyizere, ntucike intege, ugakomera kandi ukanasenga wizeye ko Imana n'ibindi byose izabikora. Imana niyo yomora igikomere cyo ku mutima. Ni ukuri ibihe mwaciyemo ni ibihe bikomeye cyane, njya ngaya abantu batabasha kubyumva, nkagaya abantu bapfobya rwose, ndabagaya kuko ibyabaye ntago byoroshye, ariko tunashimira igihugu cyacu, dushimira inkotanyi zaje. Ni nka marayika Imana yari yohereje kugira ngo bakure abantu mu kaga. Iyo zitahagoboka, igihugu cyacu n'ubu ngubu kiba gicura umuborogo, ariko kubera ko Imana yabohereje nabo bakabasha kuyumvira, yabohereje nka marayika. Inkotanyi rwose aho ziri hose, Imana iziha umugisha, kandi mwakoze umurimo utoroshye. Nuko mwari muri kumwe n'Imana, ni Imana yari ibohereje, mwatanze ubutabazi, mwaritanze. Imana ibaha umugisha. Aho mugejeje iki gihugu ni ahantu hashimishije cyane, ni ahantu umuntu areba undi akamwibonamo, ni ahantu umuntu agenda yumva ko afite umutekano, atagenda yihishahisha, yumva ko afite umutekano. Ni ukuri iki gihugu cyacu natwe dusenga, nsaba buri muntu wese usenga, twagakwiye guhora dusenga kandi tukibera amaso tukagisengera, kuko amahoro niyo ya mbere. Turashima Imana ku mahoro dufite, turashima Imana ku byo yaturinze, turashima Imana ko yaduhaye ubuyobozi bwiza, ikaduha ubuyobozi bwiza butuyobora, ubuyobozi butwigisha gukora, ubuyobozi butwigisha urukundo, ubuyobozi butwigisha kwiyumvanamo, ubuyobozi butwigisha kubabarira. Nta muntu waba utari kumwe n'Imana ngo ayoborwe n'ibyo ngibyo. Nuko ubuyobozi Imana yaduhaye byose tubikeshwa nuko bwoherejwe n'Imana, kandi koko urebye aho tugeze, urebye aho Imana imaze gukura abantu, urebye aho igihugu kigeze, ni ukubera ubuyobozi bwiza. Imana yarabayoboye, nabo bemera kuyikorera, bemera gukora ibyiza. Imana ibaha umugisha cyane, kandi Imana ikomeze ibashyigikire, Imana ikomeze ibane namwe. Imana rero ibaha umugisha. Numvaga nshaka kukubwira ngo
wihangane muri ibi bihe. Imana yacu ni se w'imfubyi, ni umugabo w'abapfakazi. Imana ikugirire neza. Imana yabanye nawe mu bupfubyi bwawe, Imana ibana nawe mu bupfakazi bwawe, Imana ibana nawe mu kubura abawe, irakurokora, ibana nawe ikugirira neza. Aho ugeze aha ngaha ni byo gushimirwa nk'uko Pawulo yavuze. Aho ugeze aha ngaha naho kubwira Imana, ukayibwira ngo Mana, no kuba ndiho no kubera Imana, no kuba ndiho Imana yangiriye neza, no kuba ndiho Imana yabanye nanjye. Nta byiringiro na bimwe wumvaga ufite by'uko uzabaho, nta byiringiro na bimwe wumvaga ufite by'uko uzakora cyangwa ukiga cyangwa ukigisha cyangwa ukaba umuntu ukomeye. Ariko nshima Imana iyo mbona aho u Rwanda rugeze ubu ngubu, iyo mbona aho bamwe bariyubatse bageze kure cyane, bavuyemo abantu bakomeye, abandi bavamo abaganga, abandi bavamo abasirikare, abandi bavamo, mbese aho mugeze ubu ngubu ni Imana yahabagejeje, kandi ni Imana yabakomeje kugira ngo mubashe kuhagera. Wirira rero, humura, ntabwo uri wenyine, warashibutse kandi uzakomeza ushibuke. Ntacyo kibaye, nta n'icyo uzaba. Imana iguha umugisha mu byo ukora byose, Imana iguha umugisha mu bikuyobora byose, Imana iguha umugisha mu rubyaro, Imana iguha umugisha mu rugo rwawe, Imana iguha umugisha ku buzima bwawe bwose, waba uri umusore, waba uri umukobwa, waba uri umubyeyi, waba uri umupapa, waba uri umusaza, waba uri umukecuru. Komera, Imana iri kumwe nawe. Komera, Imana ikomeje kukurinda. Komera, Imana ikomeje kubana nawe. Reka dusenge Imana. Ubwire umutima wawe uhumure kandi utuze. Ubwire umutima wawe ko uriho. Iki ni igihe cyo gukomera. Iki ni igihe cyo kwigirira icyizere. Imana ibane nawe kandi Imana ikugirire neza. Uri Data wa twese mwiza, uri Imana y'amahoro, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa. Mana, Pawulo ngo yarari gushima Imana yuko wamurinze inkota, ukamurinda urupfu. Mana, nawe aya masaha Uwiteka, hari abantu warinze inkota, hari abantu warinze urupfu, babonaga ko birangiye. Nubwo turi mu bihe bitoroshye, ariko ntitwabura kugushima, ntitwabura kuvuga ngo Mana warakoze kuko wabarokoye, warakoze kuko bariho bahumeka umwuka w'abazima. Mana, turagushimye ko wabarinze, ubu bakaba bariho, nuhabwe icyubahiro. Ngaho rero Mana, nsengeye buri umwe wese uri muri ibi bihe. Kubura umubyeyi birababaza, kubura abana birababaza, kubura umuryango birababaza,
ntacyo bakoze, ntacyo bacumuye, barazize uko bavutse. Ariko Mana turakwinginze kugira ngo ugende uhumurize buri wese wabuzuwe, nyemerere umuhumurize, nyemerere ntumusige, nyemerere umuhe imbaraga, umukomeze kandi uhagararane nawe, ubane nawe. Kandi Mana umuhe umugisha, ukomeze umuteze imbere, ukomeze umushyigikire mu byo akora byose. Urakoze Mana, urakoze ko ugiye kubana nabo kandi ukabagirira neza. Kandi Mana ntubasige, nsenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Urakoze cyane Imana igumugisha. Rebeka uhumurije abantu kandi ni byiza. Nabira iravuga ngo duhumurize abantu kandi dukomere tunababwire ngo intambara zirashize. Rebeka tanga telefone zawe kugira ngo abazakenera kuganira nawe cyangwa zo kugisha inama bazabashe kuguhamagara mukominikane. Byaba byiza ko ufite amagambo y'ihumure menshi, birashoboka ko nawe hari ibikomere wahuye nabyo, akaba ari nayo mpamvu uhumuriza abantu bikagera ku mitima yabo. Imana igumugisha rero. Tanga telefone zawe kugira ngo bazakugisha inama, wanabasengera, wabagezaho iryo humure, imitima yabo igasoma mu gitereko. Imana igumugisha. Murakoze. Abakwifuza ko tuvugana ni 0788 31 92 655. Imana iduhane umugisha cyane. Ururembo TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.